twagiye kumva twumva amafirimbi twumva imihoro twumva mbese byari nk'iki se tubona n'isi tugwiriye ubwo uko padiri yakabagiriye inama koko nta kindi bari gukora kuko nta n'uwari ufite agakoni nta n'uwari ufite umuhoro bari barabitwambuye twari duhagaze gutya mbese ni urugero n'uwari kuba yaduha ibirayi bahata ni urugero ntabwo ari kubona icyo bihatije ko bari barabitwambuye nta kintu umuntu yari afite wagiye arokoka tukabona tugezeho amutemye ko njye nibuka twahageze hari umwana wo kwa data wacu umwe yahageze bamutemye ahantu hose noneho hari data wacu umwe twari dufite mutoya twari twahunganye ntabwo twahunganye ahubwo twagiye kwisanga uko buri muntu yagiye agenda ukwe kwisanga nawe turi ahantu hamwe Deravenda TV show tubahaye ikaze kuri Lavenda TV show imyaka 33 irashize twibuka genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 nkuko rero twabivuze muri kino gihe turimo tuzajya dutambutsa ubuhamya bw'abantu batandukanye ndetse tuvuge no ku mateka yaranze igihugu cyacu muri kuri uyu munsi rero ndi kumwe n'umutumirwa ndi kumwe n'umubyeyi hano agiye kutuganiriza ku buhamya bwe n'umwe mu barokotse genocide tuguhaye ikaze kuri Lavenda murakoze cyane yego ndagira ngo utangire utwibwira hari abakubonye bwa mbere tubwiye amazina yawe yego murakoze nitwa Mukeshimana Donata ndi mama w'abana barindwi yego ngira ngo uri iyo tuvuze kuri genocide wowe uyumva cyane nk'umuntu wari uhari wayibayemo turifuza kugira ngo utwinjize mu nzira y'umusaraba wanyuzemo tubwire genocide itangira cyangwa se ishyirwa mu bikorwa wari uri he byari bimeze gute wari uri gukora iki muri uwo munsi utujyane utwinjize mu rugendo rwawe wanyuzemo kugira ngo tube tukubona uyu munsi uri muzima murakoze cyane nk'uko mbajije ubundi igihe kavukire yanjye nkomoka mu cyahoze ari komine Runyinya perefegitire ya Butare sekiteri ya Mpanda ariko jenoside itangira ntabwo nari mu rugo nari ndi hakurya kwa nyogokuru aho bitaga muri komine Mubuga icyo gihe yari sekiteri Nyarushishi seri ya Kigoma itangira rero ndabyibuka icyo gihe babivuga ko indege yahanutse twaraye hanze twe twabimenye umunsi ihanuka twaraye tubimenye uwo munsi rero twaraye hanze kuko icyo gihe ahantu twari dutuye na baga kwa nyogokuru n'andi kwa nyogokuru ariko yaraturanye na ba data wacu kera hari ukuntu babaga batuye ugasanga umubyeyi abana be batuye bamukikije ni uko rero twari dutuye ko ndibuka icyo gihe bakimara kuvuga ko indege ihanutse ba data wacu bose bahise baza n'abagore babo twese duhurira aho ngaho kwa nyogokuru aho twari turi ubwo icyo gihe ntabwo twaraye mu nzu twaraye hanze nyogokuru icyo gihe twari kumwe nawe icyo gihe we yari ikimuga ntabwo yabashaga kugenda aratubwira ati muhunge tubanza no kwanga kuva mu nzu ariko atubwira hakurya ikibeho kuko uba witegeye ikibeho bari batangiye kwica batangiye gutwika icyo gihe rero atubwira ati rero ntabwo muri bumwe mbareba umuhungu wo mu maso mbareba mwe muhunge tubanza no kwanga tukavese turahunga tugusize mu nzu wenyine aratubwira ati jyewe hari urugo twari duturanye jyewe ngiye kugenda ndahungira hariya nta kibazo ariko mwebwe mugende uba twaragiye muri iryo joro turara tugenda noneho nk'aho twakagiye ikibeho nkumva ntibyari bigishobotse kuko bari batangiye kwica batwika rero batemagura twahise dutwambuka tujya aho iwacu kavukire nyine muri komine Runyinya twari ukwambuka
umugezi w'akavuguto wari uhari icyo gihe turagenda turara mu ishyamba ryari hakurya aho ngaho noneho genda gucya badatacu twari kumwe abo ngaho batubwira ati rero nibucya baradusanga muri iri shyamba batwiciremo icyaba cyiza reka tujye mu rugo kwa mukuru wacu aho bavuga kwa mukuru wabo ni kwa papa twarambutse turagenda mu rukerera bwagiye gucya tugeze mu rugo twagezeyo dusanga kwa papa nabo bagize ubwoba dusanga barahagaze bose bagize ubwoba ariko bari batarahunga kuko hari ukuntu burugumesire wa komine runyinya yajijishije abantu noneho icyo gihe batangira kwica kibeho ubwo hari ukuntu burugumesire wacu yajijishije noneho hari intera hamwe zajyaga zambuka zikaza muri runyinya urumva twa dutuye hafi n'urugabaniro rwa komine mubuga na komine runyinya hagati hari umugezi w'akavuguto ubagabanye noneho rero icyo gihe ubwo none intera hamwe zavaga muri mubuga zarazaga noneho ubwo burugumesire n'aba icyo gihe hari abantuza ntabwo bari bari abapolisi noneho bakagenda barakumira bababuza kwambuka babuza za ntera hamwe kwambuka ngo baze kwica muri runyinya ubwo rero batujijishiriza aho ngaho ubwo rero twageze mu rugo ntabwo nta kuryama noneho tukihagera rero duhura n'ibibazo noneho abaturanyi batuyeho twari duturanye wacu batangira kuvuga ngo kwa Tarisisi haje inkotanyi ubwo rero noneho urumva twari twaharaye ku munsi wa kabiri nibwo byatangiye kujujura abaturanyi twari duturanye batangira gukora inama nyine bapanga ukuntu bari buze kwica inkotanyi ziri kwa Tarisisi ubwo bakoze inama hari urugo twari duturanye hagati yacu narwo yari umugabo wari uhatuye ufite abana b'abasirikare icyo gihe harimo abana be batatu b'abasirikare iyo bajyaga batahaga rero bacaga iwacu ku irembo bajya kuri urwo rugo hagati yacu nabo hari urugo rumwe ubwo bakora inama rero kuri urwo rugo uwo mugabo bamwitaga Sebera bakora inama y'ukuntu baje kutugota bakatwicira mu rugo noneho hari umukecuru umwe twari duturanye yaratuye hepfo yabo abyumvise we yahise abacamo ahitaza urumva basiga inyuma igitero kisigara inyuma we ahita gicamo ariruka araza akigera mu marembo yavuze ati kwa Tarisisi murashize dore ngaba inyuma baje kubica kandi ntimuce mu irembo mushaka kandi hantu munyura ubwo ngubwo ntawaciye mu irembo nta n'uwasubiye mu nzu twahise dupfumura urugo tujya munsi y'urugo mu Masaka bakigera aho basanga turasohotse batangira kwijujuta n'iki ariko bakihagera batubuze bahita batangira gushorera inka batangira kwinjira mu nzu basahura abandi bakongeza urumva urugo barutwitse turi munsi y'urugo mu Masaka tubareba ubwo twaramanutse tujya hepfo mu ishyamba ryari rihari turarayo ariko ntabwo twaryamye urumva twari twabuze icyerekezo hakurya baravuza induru abandi baratemagura abandi imiriri iraka noneho kubera ari imisozi ibirebana mwaba muri ku gasozi nk'uko hari kubera icyezezi bari bari gutwika hariyo ukabona ni nko kubamurika n'amatara ubwo twahise tuvaho mu rukerera turangije urabona kuva iwacu ujya ahantu iwabo wa perefe aho bari batuye uwahoze ari perefe wa Butare icyo gihe cya jenoside bari batuye hirya yacu gato urumva yari seririmo noneho ubwo abo bapapa twari kumwe batubwira ati rero duhungire kwa perefe ngo wenda bumvaga ko kubera ari umuyobozi wenda nibahahungira hari icyo biri butange nangwe se wenda aho bari bwohereza babaza kubarinda siko byagenze rero ubwo twaragiye duca umuhanda wose tugeze mu muhanda imbere tutaragera kwa perefe iwabo wa perefe tuhareba ariko noneho twaburaga nka metero ikirometero ntabwo cyuzuraga ngo tugereyo nka metero nka 500 tuba dukubitanye n'imodoka yari itwaye intera hamwe dayihatse y'ubururu ndayibuka itwaye intwaro zari zigiye kwica ikibeho bari basigaye ikibeho nuko ubwo twa rero baraduhagarika ngo murajya he
urumva nyine icyo giye abantu bararebana nta nta wavugaga icyo giye bari bambaye ukuntu bambaye imyenda y'ibitenge no bameze nk'ibikoko ngo musubire mu rugo ngo twasubiyeyo kwa telefone twabaye tukigerayo twasubiyeyo tugeze inyuma gato noneho ababyeyi twari kumwe batubwira ati rero urumva ariko ntabwo twari tukiraba mu rugo gusa n'abaturanyi bose bari bagiye baza kuko iyo wabonaga abantu bahunze nayo warabakurikiraga ubwo twasubiye inyuma duhita tujya ahantu hari amashuri hakurya hano bitaga ibanga tugiyeyo tugiye mu ayo mashuri noneho twe bamwe bari muri ayo mashuri ariko twari mu kizu cyari ikizu cyateriye kera hari ukuntu bajyaga babigisha amashuri y'imyuga icyo kizuro nicyo bigishirizagamo nicyo cyabagamo ibimashini bibaza ibintu nk'ibyo turagiye rero tukirayemo noneho bamaze kumenya ko twahungiyeyo urumva noneho icyo gihe ab'iwacu bahitaga babwira nabo kuri uwo musozi bati ngaho aho bari bihisha hano ngo twari abantu benshi ngo baraje badutera kuri uwo musozi noneho baje cyari ikizu kinini ariko imiryango yacyo ireba imbere ku mashuri nyine noneho batangira kuza nyine kutwinjira kutwicira ku mashuri noneho abantu b'abagabo twari kumwe batangira kwirwanaho urumva urumva harimo n'ibyuma harimo imbaho bagirishaga dutangira kwirwanaho noneho uko birwanaho birabacanga ariko uko bagira urumva haza n'abandi babafasha ubwo bararwanye birangije babona nta ntibari butwinjirire noneho bamwe uko barwana bari imbere abandi barurira baca inyuma burira inzu noneho batangira gusambura amabati kugira ngo badusange bamwe batumanukireho abandi noneho baca imbere noneho twese batwiciremo muri icyo kizu ubwo tumaze kubona batangiye guhondagura amabati abantu bati turashize noneho hari umugabo twari duturanye bamwitaga Gasongo ari umugabo w'umucuruzi yapimaga nka metero ebyiri n'igice nuko yari afite amafaranga menshi icyo gihe yari we yari yaje afite n'igare hariho n'umuzigo ntituzi ngo hariho iki noneho we ikintu yakoze yahise asohora rya gare na wa muzigo abarabajugunyiye abajugunyiye kubera ko bari bamuzi kandi bamuziho ubushobozi n'amafaranga bahise barwanira wa muzigo na rya gare duhita ducamo ubwo uko ducamo ariko bamwe baguye aho kuko hari abo twatambukaga dusimbuka barangije bo kubica ubwo twaramanutse ahibanga twikoza mu gishanga cyari gihari tuzamuka ku yandi mashuri yari hakurya yaho abantu bitaga imbasa twarahageze ubwo tuhasanga izindi mpunzi nazo zagiye ziva mu yindi misozi zakwimishwaro abo batemye abo bambitse ubusa abo mbese byari ibintu ubona biteye agahinda ubwo rero twicara aho ngaho abaruhuka bararuhuka noneho batangira gupanga baravuga ati rero abandi barikaramo izindi mpunzi zahungiye ikibeho izindi ziri mu bisi byahuye noneho turavuga baravuga bati rero ikarama niho hapfa kutuberamo hafi reka tujye ikarama ubwo twafashe inzira twese uko twari turi aho bumva cyari bari abantu benshi cyane dufata inzira turagenda tujya ikarama rero uri kumwe n'umuryango oya umuryango ntabwo twari kumwe urumva uko twahunze twagiye dutatana ntawajyanye n'undi muntu twajyanye ni mama wenyine mama we twari kumwe ubwo twaragiye tugeze ahantu bita Buhoro utaragera ikarama nyine mu nzu icyerekezo kijya ikarama tugeze Buhoro dusanga noneho baduteze kuko bari batwiteguye bazi ko hari impunzi zivuye imbasa z'igikarama ubwo noneho badutegera aho ngaho bamwe barabica abandi abo bana babona badafite imbaraga cyane barebaga nk'abasore abagabo bafite imbaraga cyane nibo babanje gushaka kwica cyane nangwa abahungu ubwo barangije baratwambura baraducuza utuntu twose n'umwenda urabona ukuntu umuntu yahungaga ntabwo wahunganaga umuzigo ariko hari ukuntu wafataga nk'imyenda ukambara imyenda myinshi ugenda ugerekeranya
ubwo n'umusaza wabaga afite akabando yitwaje akabando barakamwamburaga n'uwo wabaga afite akuma gahata nta muntu n'umwe nta akantu kitwa kuma abagatwaraga mbese umuntu yagendaga uko yagukwara ariko uwo nawe n'uwo bagiye n'uwagirwaga ubuntu abandi babiciraga aho ngaho ubwo twaragiye tugira amahirwe tubona tugiye zikarama tuhasanga izindi mpunzi nyinshi cyane turagiye bamwe ikarama ni ahantu hari paruwasi hari amashuri hari amazu yo kwa padiri hari amazu menshi cyane hari na komine wumva komine yegeranye n'amashuri yegeranye no kwa padiri urumva ni amazu menshi cyane ubwo rero niho twagiye impunzi zose zirakambika tuhageze rero ubwo tukigera ikarama tuhasanga umupadiri hari umupadiri wari umututsi niwe wari ukuriye paruwasi noneho arangije bamwitaga ngo mirakize umupadiri ubwo nta bari bafite ibyo kurya kereka wenda nk'abantu ba hafi aho nk'uwo se nta muntu mbese wari ufite n'uwo wabaga afite agasafuriya kereka nka wenda nk'umuntu wa hafi aho wahitaga agashikuza akaba agafite noneho uwo mupadiri niwe wajyaga azana ibiryo urumva hari ibiryo byo muri karitasi atangiye gutanga ibiryo yari afite ngo tukarama turahabaye hakajya haza babo bagiye batemera mu nzira ubwo rero we yahise afata ni ukuvuga ngo uwahageraga arembye cyane bahitaga bamufata ngo ajye kwa muganga ariko mu by'ukuri ntabwo tuzi ngo bajyaga kwa muganga ko naho tubaherukira ntabwo twongeye kubabona nk'ubu data wacu ubwo yagiye mbese agiye nko kuvuza uwo mwana tubaheruka icyo gihe ntabwo twongeye kumenya amakuru ye ubwo rero twabayeho padiri wakajya duha ibyo kurya ariko ubwo urumva kurya twaryaga nka rimwe gusa navuga ngo ni rimwe ku munsi nka rimwe mu minsi ibiri nabwo ubwo uwagiraga ubwo ubuntu ufite isafuriya isafuriya yabaga ariyo sahane ariyo nkono ariyo byose muri make niyo uri buvomeremo nuko nyine byabaga bimeze ubwo tubayeho ariko ahantu twari turi baza gukora akantu ariko kumbi yari sisitemu yo kugira ngo bazabone uko baza kwica kuko nyuma hajeho guhuruza abantu bose n'abaturuka muri shiriya za Gikongoro n'ahantu kure cyane baje kwica aho hantu noneho baza gukora akantu baravuga ngo buri abantu sekiteri runaka nijya aha sekiteri runaka ijye muri aya mashuri bagenda mbese bagabanya amasekiteri ku buryo waba uzi ngo hariya ni sekiteri Mpanda hariya ni sekiteri Rwamiko gutyo ubwo tubayeho noneho niyo twahamaze nk'ibyumweru kuko ahikarama nibuka ko bahaduteye ariko itariki 21 nibwo bahadusanze urumva twari tuhamazeho iminsi urumva kuva kuri 7 no kuri 21 urumva urwo rugendo rwari urugendo rurerure nuko wenda umuntu abivuga ukumva ko ari nk'ibintu byoroshye ariko rwabaye urugendo rurerure cyane uburyo wumvaga ko ari nk'ibintu bimaze nk'imyaka ingahe ubwo noneho ubwo umunsi wo gutera rero urumva padiri yatanze ibyo kurya bigeraho birashira bishize aza gutumiza inama atumije inama ariko inyuma gato hari abajandarume bari bahamaze iminsi baje kurinda za mpunzi ari nabo nyirabayazana wo kuvuga ngo sekiteri runaka ijya aha sekiteri runaka ijya aha tubarinde tuzi abari ubwo tubaho tuzi nyine ngo ni abantu baturinze ariko kumbi barashaka uburyo bazatumarira aho ngaho ubwo rero byaje kugeraho padiri ahamagaza inama wumva ibyo kurya byari bimaze gushira aravuga ati nanone nintagenda abantu inzara irabica mbareba atumiza inama abwira abantu barimo nyine baratubwira twese uko twari turi aho aratubwira ati rero jyewe ndagiye ngiye kubashakira ibyo kurya ariko amakuru mfite ni uko haba uyu munsi haba ejo sinzi ngo biraba ari uyu munsi nange ejo ariko hari gahunda yo kuza kwica hano rero jye ndagiye ngiye kubashakira ibyo kurya nimubona ntagarutse mumenye ko nanjye napfuye kuko nibyo byagenze
yaragiye kujya kubushaka ibyo kurya uko yagiye bamutsinze mu nzira ntabwo yageze ntabwo yageze yajye uko amakuru yadusanze aho nuko bamutsinze mu nzira nawe ugaragiye burakeye uko yakabivugaga kuko ariko ni nsubiye inyuma gato muri iyo nama arabaza ati nta muntu uzi imbunda haza kuvamo umugabo umwe waruzi imbunda aramubwira ati rero mwakire iyi mbunda isigaranye ngewe ndagiye ariko nibaramuka babateye nta buhungiro mufite ntihagira ahantu mujya ntimugire urwango mutatane kuko barabamarira mu nzira muhagarare abatora amabuye mutora amabuye murwane nabo ahasigaye mutegereze Imana ikiri bukore nitugira amahirwe wenda harapfa bake abandi basigaye ubwo koko bwagiye gucya urumva imbunda yayisigaranye uwo mugabo bwagiye gucya tureteye amaso hakurya ko umusozi ni umusozi ukikijwe n'indi misozi hakurya dusanga interahamwe niba zararaye zigenda ntabwo tubizi kuko icyo gihe nta nubwo zaryamaga ziri ku musozi reba nawe kuba wareba ku musozi impande zose batugose kuko ni ukuvuga ngo aho hantu twari turi niho hantu hishwe nyuma y'ahandi barabanje umunsi padiri agenda urumva yari yarayagiye bari baraye bishe mu bisi bya Huye aba uwagiye arokoka aho ngaho akumva ngo ikarama ntibarahica uwakaza dusanga ikarama abarokotse ikibeho kuko naho bahishe mbere yacu kuko n'uwo mwana nkubwira niho yari yarokokeye niho yari yatemewe nabo bari bagiye badusanga aho ngaho nuko ubwo birangije nibwo rero abantu bakwiriye imishwaro ubwo baratwishe bati dore bimwe padiri yatubwiye baratwishe ariko ubwo twagiye kuvuma muri icyo gitondo ni nabwo twahise tubabona kuko bari ku musozi hakurya ntabwo bari kutwegera kuko abari natwe twirwanagaho ntawari rero kuhita atwisukira ngo ahita aza kutwinjirira ku kantu kuko abagabo bari bahari nabo urumva ko ari ni nko kwiyahura muri make noneho uko babona tuvoma bamena motiyo mu mazi ko yari amazi y'umugezi atemba bamena motiyo da ariko turanga turayivoma kandi nta wagize simbizi wenda kubera ko nibwo bahise baza gutema ariko twaranywagana icyo gihe nta warebaga ngo aya ni meza aya ni mabi gusa twabonaga amazi yahindutse umweru kandi tiyodi ibi ni ukubona yumva ubwo rero turataha icyo gihe ndibuka batangira gutema twari duhishije umuceri ubwo ayo mazi niyo twatashye mu gitondo tuyatekesha umuceri baje tutaranawurya noneho naho kumbi gahunda yari ihari yari yuko umunsi bari bahamagaye abasirikare baza kwica abantu bari Karama urumva ahandi hose bari bararangije hasigaye Karama yombi icyo gihe baha ku musada uturuka mu Butare mu kigo haraza kamera ibuze gufasha abajandarume bagafatanya n'aba baturage bari ku musozi baje kutugota ubwo rero icyo gihe gahunda yari ihari yari kutwica saa kumi nibwo abo basirikare bari kuza ya mahirwe rero ya mana ujya ireberera abantu ba baturage bo bagize ubwira bumva barahabyukiye bwagiye gucya bahari bagira ubwiranye baravuga bati ntabwo turi bugeze saa kumi tutarabarangiza bo batangiye saa tanu zuzuye twagiye kumva twumva amafirimbi twumva imihoro twumva mbese byari nk'iki se tubona n'isi tugwiriye ubwo uko padiri yakabagiriye inama koko nta kindi bari gukora kuko nta n'uwari ufite agakoni nta n'uwari ufite umuhoro bari barabitwambuye twari duhagaze gutya mbese ni urugero n'uwari kuba yaduha ibirayi bahata ni urugero ntabwo ari kubona icyo ubihatije kuko bari barabitwambuye nta kintu umuntu yari afite ubwo batoye amabuye batora amabuye
bararwana bimwe padiri yatubwiye baratemagura induru ziravuga amasasu numva n'ababa gendarume numva bayise baza barabafasha baratangiye bararasa baratemagura inyundo ziravuga amafuni impiri biravuga abaturage twirwanaho nuko noneho wa undi nawe basigiye imbunda nawe ararasa agerageza kurasa ariko byaradufashije kuko yadufashije ba basirikare ba bajandarume bari bahamaze iminsi we ntago yarebaga wa muturage ufite umuhoro we yarwanaga areba ba bajandarume ufite imbunda ubwo rero bararwanye bapfa barapfa hari inka nyinshi zari mu kibuga aho ngaho noneho inka akavuyo k'abantu ariko mu rundi ruhande nazo zaradufashije kuko bararasaga akavuga isasu rifata inka akabaho ubwo wihisha ku nka ukikinga ku nka nibyo byari ibintu by'indenga kamera utabona nuko uvuga ubwo bibaho bararwanye bararwanye noneho nibuka ko hari ishuri rimwe ryarimo iyo famiye yanjye ryari ishuri ryari hepfo ko ntago twari hamwe urumva ntago bo urumva barabo muri mubuga twe turabo muri runyinyi urumva rero cya gihe cyo kubagabanya amasekiteri ntago twagiye hamwe urumva sekiteri yari ukwayo nibuka ko ishuri barimo yari amashuri abiri ariko urabona uko amashuri aba afite imiryango ariko noneho harimo inzira igabana ishuri n'irindi bahise binjira niryo shuri bahereye ayo mashuri abantu bari bayarimo nta muntu n'umwe wayasohotsemo kuko bo bahise babinjirira babasangamo babacoceyeyo barangije baranatwika ubwo icyakurikiyeho bararwana bararwana noneho aho ngaho nta n'umwe warokotse muri aba bafana yawe bari bari muri iryo shuri nta n'umwe nta n'umwe warokotse nta n'umwe yarokotse kereka mukuru wanjye umwe wari uririmo nawe ntituzi ukuntu yageze ariko yari akuriwe afite inda ubwo nabyo ndaza kubigeraho ukuntu yaje kugira ntawe ntago twamenye irengero ariko we papa yatubwiye ko papa yaje kurokoka nawe yaje kutubwira ko bakimara kugira we yamubonye ko yari akuriwe ariko amubona ntago tuzi niba ari ibise niba ari iki yaramuhagurukije ananirwa gutera intambwe urumva nta kundi ari kubigenza musiga aho ngaho ntituzi rero ngo yaguye aho ntituzi ngo yapfuye yabyaye ntabwo tuzi tumuheruka icyo gihe kugeza uyu munsi nuko ubwo noneho bararwanye noneho baza gutera gerenade bayiteye bayitera ahantu kiliziya y'ikarama hari ukuntu ijya kubaka nk'iya senti famiye ikoze gutya igasa nk'aho ari nk'umusaraba ukuntu usize ukuntu ijya gukora ijya kubaka nk'iya senti famiye noneho hagati mu rubavu rwayo twe twari mu ishuri ryari munsi yayo ariko twari twarizisohotsemo twinjiye mu kiliziya ubwo abasore nibo bariho barwana natwe tubahereza amabuye n'ibyo twagiraga noneho icyo gihe ngo hagati aho harimo umwanya utari munini zari nka metero ebyiri urumva ni agakorodoro kagabanyaga urukuta rwa kiliziya na korotire aho yagabanyaga n'ibiro byo kwa padiri kuko iyo wacagaho uhita ugera ku biro byo kwa padiri iyi ni kiliziya hano hari ikibuga cyarimo inka nyinshi noneho batamo gerenade batayemo gerenade irapfuba ipfubye wa mugabo umwe nakubwira ngo waruze imbunda urumva yararashe agera ubwo amasasu amushirane noneho ya gerenade ayibonye arababwira ati mugerageze mwihate kuraba muse nk'abasosunika ndebe iriya gerenade ubwo niko byagenze barabateye barabacyaha noneho basa nk'abigira inyuma noneho atora ya gerenade iby'amahirwe dusanga gerenade asanga gerenade ntago yaturitsire cyarenze
yigira ruguru arayiregera neza baba bafite uko babigera simbizi arangije arababwira ati mubihorere noneho avuze ngo mubihorere burumva bo ntago bari bazi igiye gukurikiraho ntago bari bazi ibyo aribyo yahise agira gutya noneho bahita bazi igikundi ari benshi noneho baje yahise agira gutya anagamo urumva abandi bigiye inyuma babaretse ngo baze nk'abatsinzwe muri make bahita anagamo ya grenade ayinaze bagiye kubona tubona ibitaka n'amaguru n'imitwe byose birazamutse noneho batangira kugira ubwoba kumva amasaha yarageze kure bari batangiye gusa nk'aho banananirwa kumva kuva saa tanu byari bimaze kugera nko mu masaha icyenda akimara kugira ati nibwo batangiye bati bati ha hantu harimo inkotanyi za nyenzi zinjiyemo noneho batangira gucika intege ariko urumva abantu bari bahasigaye ingerere abandi ari imirambo abandi ari abo barashe amaguru ugasanga umuntu yicaye atyo ariko ntari buhaguruke ngo agende ugasanga hari uw'inka yagwiriye barashe nk'iramugwiriye ubwo basa nk'abagira ka pose gato noneho barangije dore ko bagiraga inda nini batangira kujya kwinjira muri ya mashuri twarimo kujya kwambura ba bantu n'imyenda barabacuzaga bakagera no ku n'umwenda wambaye bambura na mayita ari mayita bakayambura barangije ubwo abitwa ngo barasigaye ibisigisigi biraho hakabaho ucaho akakubwira ati wanyisha ukandangiza ntibaze kuba aribo banyica urubozo nibuka hari umwana umwe bitaga Gaspari agozera yari inshuti ya musaza wanjye cyane uwo mwana biganye primaire noneho barangije noneho bakaba abahanga bombi mu ishuri kuva mu wa mbere kugirinda barangiza umwe yatabaga uwa mbere undi yabaga uwa kabiri bituma bagira ubucuti cyane noneho umwana akaba ubwaza akamara nk'icyumweru iwacu mbese yari nk'umuvandimwe muri make nibuka ahantu bamutsinze tuhageze dusanga bamurashe arangije atangira arambonye atangira kunyenyenga ngo basi wanizuka ndamana gusa icyo gihe byaramarira kubona umuntu uzi noneho akakwibwira ngo basi ndangiza n'ubundi banyishe aho kugira ngo baze kunyica urubozo bari wowe umwibuca ariko icyo gihe ntabwo wabishobora ubwo twariho twiruka turagenda tuzamutse ubwo noneho abari basigaye nibwo birunze bavuga bati rero nta bindi ubu n'ubundi nibamara kuruhuka baza baturangize reka tugende dupfa umugenda baza abandi bati se turajya hehe noneho abantu twari turi kumwe nk'abantu nyine bakuze baratubwira ati rero reka turebe ukuntu twajya i Burundi i Burundi nta muntu uhaze urumva ni kwa kundi uba uzi ngo bimwe twigaga mu ishuri ngo uvuga uti uyu mugezi ubundi bugabanywa n'akanyaru uyu mugezi w'agatorove w'agatorove uragenda uya w'agatobwe kuko uwo mugezi ni uw'agatobwe twamanutse uragenda ukagera mu kanyaru akanyaru kagabanya Burundi n'u Rwanda nibyo twagendeye ngo baravuze bati rero tugende dupfa umugenda two kugenda mu muhanda tugende turapfa umugenda wenda ntihazabura akarokoka ariko icyo gihe urumva nta wari ufite ibyiringiro byo kubaho icyo gihe wumvaga ko byarangiye gusa usaba imana uti imana wampa ngo banyicishe isasu no kwicwa n'impiri cyangwa se no kwicwa n'umuhoro ngo bantemagure ko batemaga n'abicaga uruhuzi ntabwo batemaga nibura ngo ahita anatema ijosi arangiza ni akaboko ni intoki ni amaguru ni ibyo nta kundi bageraga nk'uko babigenzaga ubwo rero twaragiye turagenda turazamuka nibuka tugeze ruguru turenze aho ngaho muri icyo kibuga ariko hari umugabo twari twigeze duturanye ubona kubwiraga agasongo wa nawe agagigare tugeze ruguru dusanga bamwiciye ahantu mu muhanda urumva bamutemye kureba abariho barwana bagera baramutema bamutema gutya iki gice kigwaha ikindi kigwaha agwa agaramye ameze ati noneho wareba uwo muntu wa metero zingahe yari umusore
urenze kandi yarazwi cyane ko yari umucuruzi niba kato mugeze usinze umuntu wari usigaranye agatenge ahita kiyambura ahita kamworosa turakomeza turagenda twamanutse umusozi mu ishyamba numva twanze guca umuhanda kuko mu muhanda cyane niho ho ni modoka z'abasirikare zarabukurikiraga twaciyeho twakubise twiyambutse mu muhanda munini gato duhita tumanuka uwo mugezi nyine urumva nta yindi nzira uretse kwabaye nko kwambukiranya umuhanda ngo twaragiye tumanutse ku gatobwe noneho ubwo urumva byari bimaze kuba nko mu masaha 9 n'igice twahagurutse abanyuma oya abanyuma bahagurutse abasirikare baje ahubwo twe abambere bahavuye saa 9 n'igice noneho urumva bamwe ntibabimenya kuko ni ahantu hanini cyane bamwe barasigaye kuko mu basigaye na papa yari arimo ari nabwo yakubitanye n'uwo mukuru wanjye noneho bakubitanye bakubitana atabasha kugenda niba igihe cyo kubyara cyari kigeze ntabwo tubizi ubwo yaramufashe ngo amusindagize wapi nabwo gutera intambwe aramusigaraza ariko ya masaha ya saa 10 yatoba ya yindi babasirikare bari kunziraho n'ubundi baraje bavuye Butare ngo bagiye kubona abona tata ziramenye urumva nabo basanga ariko utwagiye dusigara twagiye abo bapapa niba bahavuye nyuma y'abandi ntabwo tuzi ngo yari ari kumwe n'abandi urumva icyo gihe nta warebaga ngo ndi kumwe na runaka ya wabaga nk'ubu twaba turi kumwe mu kanya twaba turaburanye twagera nk'imbere yatwongera tugakubitana nuko byabaga ko ntago wavuga ngo wahunganye n'umuntu gutya murinda mugerana iyo mujya ntago byabaye nuko ubwo twaragiye tugenda dupfa umugenda noneho abasirikare birabacanga baradukurikiye basanga twaciye intoza ari iyo mu mazi mu gishanga noneho bagerageza kujya baca ku misozi bakajya baturasa umugende urumva ukajya kubona ukabona umuntu ari nk'ari hakurya kurasa ari nk'ahantu kumva isasu ariko icyo gihe ho wumvaga ari umunyenga kuko n'ubundi wagenda avuti wampanguri yabari wunyirasira ariko simpure nabariye batemagura ubwo twaragiye dupfa tugeze imbere ndibuka twasanga umukobwa twari duturanye ntabwo ari ukiri umukobwa ari umudamu ubyaye rimwe bamwitaga Nyiramajigija dusanga urumva abo hakurya baramurashe isasu rirahinguranya niba ari ibibero niba ari he gusa twasanze ahagaze atya yananiwe kwicara yananiwe kugenda ahetse umwana mu mugongo ariho aravuze induru icyo gihe nyine urumva ge namubonye niruka urumva nari umwana mutoya twaragiye rero twarakomeje tugenda dupfa umugenda akaba ahubwo muba muri nk'abantu nk'ijana wajya kwisanga mugasanga cya gikundi cy'imbere cyose baragicagaguye ugasanga mwisanze musigaye muri nka babiri mugakomeza ngo icyo gihe iyo batemaga b'imbere wahitaga uti inzira ariko wayita ukaza gucunganwa no kugira ngo uzongere ugaruke kuri wa mugezi abaye kuko niwe wari watuyoboraga ubwo twaragiye tugeze imbere dusanga ahantu bita ku rutare rwa munanira ndibuka twasanze bahisha umukobwa bitaga Mukarurangwa bamwishe bamushyira gutyo ku nzira urumva ariko ubwo abo mvuga nabo ngewe nari nzi ubundi byari ibintu biteye isoni bagira ngo ni nk'amasiteri y'inkwi bagiye bapanga akaba usanga mu nzira akaba usanga batemye bagahita bajugunya ku ruhande nuko nuko byari bimeze ubwo tukigera aho ku rutare rwa munanira igikundi cyari imbere cyose baragitema bakirangiza bakirangije duta inzira twurira umusozi twuriye umusozi tugeza ruguru umugore wari uri hakuno yawo abatuvugirije ubwo ati ngaba wowe waciye niba yavuze ngo kwa Karoli sinibuka izina yavuze ubwo twari tugiye gukata kuri urwo rugo tuba turarutaye turongera turiruka nuko tugeze tuminutse mu musozi tugera ahantu ari naho ubwo icyo gihe mama twari kumwe ari naho ko niyuka ko twageze imbere gato namburwa n'akana kwa kundi nagerekeranije imyenda iyindi nafashe ibitenge bya mama nabyihambiriye mu nda n'imipira akana k'imyaka
nirindwi ngira ngo sinzi ko yari yuzuye umwana arampagarikira arambwira ngo kuramo iyo myenda yose umwana nahise nyikuramo vuba ndamuhereza ndakomeza noneho ubwo icyo gihe waba kugira ubuntu nibura ayikwambuye ariko atakwije byabaga ari amahirwe ibyo ngibyo nuko ubwo birangije turazamuka urumva twazamutse ku rutare rwa munanira aribwo umugore yatuvugirizaga induru tuba dutaye inzira tugeze imbere dusanga bahiciye abantu b'abasore b'abagabo duhura n'igitero kikoreye abikoreye inzugi abikoreye amahene abikoreye inyama bari abantu benshi baracagagura nabo abasigaye aho ari naho bahise batemera mama ariko we bamutemye ariko arakomeza aragenda ntabwo bamutemye ngo bahite barangize nuko barangije ubwo turagenda tugeze ruhirya tujyana mu mibyuko kugira ngo dushyikire ya wa mugezi twageze ahantu hari ibintu hari imikoki ni ahantu hari imikoki cyane hari imisozi miremire ku buryo ushobora gutogoga ugatakara nko muri metero zingahe nuko ubwo turagiye tugiza kugira amahirwe nibuka muri ayo twabanje mu Masaka duhita tumanuka mu ishyamba tugeze mu Masaka nibuka dukubitanira na musaza wanjye atubonye barareza avugije induru atubuka uko bagiye kutwica turi kumwe ahita atinzira nawe ahita dusigara agenda mbese ntabwo wifuzaga ko uwa wapfa muri kumwe muri kumwe wavuga ati reka ngende apfe ntamureba nzamubura ariko bo kumwica mureba ubwo turagenda tuza kumanuka muri iyo mikoki kwari ukwitogoza urumva harimo n'abahagwa muri aho ngaho hari ubwo amakavunika agagira uw'amahirwe agatoboka agasigara nuko byari bimeze tuza kongera dushyikira wa mugezi wa mugezi rero nawe urumva uko twamanutse tuwukurikiye bagiye bawutemeramo abantu umugezi wahindutse amaraso gusa bari bahindutse amaraso watu amazi yahindutse umutuku umutuku noneho noneho wasa nk'uwambuka kuko hari ukuntu imigezi bigize gutya hakabaho bibe ngombwa ko uwunyuramo noneho kubera n'imirambo irimo hakaba guca ugakubitana na mayiti zikaba ziraguteze zigushyize mu mazi akaba bajyana nazo nyine ugize ibyago nyine ubwo akajyana nazo undi wenda wabo hari nk'umuntu akaba arakuramiye nuko twajyanaga twarakomeje rero turagenda ariko ubwo hasigaye se bangahe bashize bagiye bashira mu nzira urumva umusozi wahererekanya ukabuhereje abandi bakabavugije induru bati ngabo bagenda batwica umugenda mpaka twagereyo turakomeza tugera ahantu ugiye kugera utaragera i Burundi ariko uri hafi kugerayo hari ahantu hari umusozi hari umuhanda ari we uva ahantu bita mu nkomero ukomeza hari umuhanda ukomeza ujya ikibeho uciye aho ngaho aho ngaho muri icyo gishanga tuhageze dusanga hari impunzi zari zavuye ahantu bita za Gashiru ni sekiteri imwe yari ituyeho abatutsi benshi noneho iyo sekiteri baragiye basa nk'aho bahungiye kuri ako gasozi noneho bashushe nk'aho babibikiye hari niko nabivuga ntibabatera yumva bagenda bafite n'inka n'ibirago urumva barahunze nyine noneho dusanga bamaze kumenya ibyabereye i Karama ntabwo tuzi ukuntu amakuru yagendaga kuko twarayamenyaga bamaze kumenya ko ab'i Karama bashize bamaze kugira nibwo bahise bavuga ati reka natwe twambuke tujye i Burundi ubwo rero bagiye uwo munsi dutemwa nibwo nabo bagiye bagiye imbere yacu rero noneho tugeze aho muri icyo gishanga mu mayira abiri kuko hari inzira yahitaga igera mu nkomero ni santere iri hafi ya Duhani noneho hari n'indi nzira yari y'ishyamba ica mu mazi yambuka i Burundi ariko iciye mu ishyamba bagaca bakambukiranya Akanyaru noneho icyo gihe bamwe baravuga ngo bazi koga bace aho ngaho noneho abandi hari umunsi wageze wo gupfa nawe akabagenderamo akavuga ati wenda baranyambutsa n'urugero gusa icyo gihe ntawari ufite ubwenge wapfaga ko ari nko gutomboza abo bantu baciye inzira y'i Burundi y'amazi bose barashize urumva noneho abasigaye abagabo bamwe twari kumwe baravuga bati reka two guca iy'amazi
mureke duce kuri duwane n'undi twapfuye wenda ntiyari bubure na kamwe ubwo nuko twagendaga bavuga bati tugende baratwica umugenda ni barasa turiruka ni tugera kuri duwane bakaturasa turiruka ariko nibura ituri bubure na kamwe kambuka ubwo niko byagenze twe twahise duciye aho mu nkomero twaragiye tugeze aho mu nkomero umva duhita dukomeza umuhanda ujya kuri duwane twarakomeje turagenda tugeze kuri duwane dusanga ba bantu bavuye hahandi za mpunzi zaje mbere yacu zikihagera bamwe barabishe bicirwa kuri duwane noneho biciwe kuri duwane ni ukuvuga ngo duwane y'i Burundi aho ngaho iyo uri kuri duwane y'u Rwanda gutya Burundi baba bakureba nk'uko yaba ahagaze hano kunza kureba hano hasi noneho barebye urupfu abanyarwanda bari gupfa abasirikare b'u Burundi bagira ishyaka bagira umujinya bituma barwana na ba basirikare bari kuri duwane bararasana kugira ngo nibura hagire abarokoka kuko no hepfo ya duwane gutya munsi y'umuhanda hari interahamwe nyinshi cyane nuko ubwo nuko byagenze noneho bituma bamwe bambuka babandi bavuye kuri wa musozi bituma bambuka baragenda ariko bamwe baratemwe babyumva noneho twebwe rero urumva twahageze ako kantu karangije urumva rero bahageze ku mugoroba noneho twe twahageze urumva niba twavuye Karama saa kumi saa cyenda n'igice hari n'abavuye saa kumi z'ijoro twari tugeze aho kuri duwane tukihagera rero bya bindi bavugaga ngo nibarasa twiruke siko byagenze twagiye dusanga kuri duwane nta musirikare tureba tubona umusirikare umwe wari wambaye iponje arangije aratwitambika yitambika imbere ntiyarashe atubwira ati murajya he ariko yarabibonaga ko bamwe bari batemwe nta n'ibyinshi yatubajije ikintu yatubwira ati rero nta muntu ujya mu kindi gihugu nijoro kirazira mwicara ahangaha nibucya murambuka nta kibazo ariko aratubwira ati rero hagira ugira ubwoba akajya munsi y'umuhanda arapfa baramwica dore hari interahamwe ziri gutemagura muguma aha ariko ubwo nabwo yabivugaga kubera ko Burundi burende zari zimeze gutya urumva zari zimeze gutya zireba kuri duwane yo hasi ngo baba ati n'ubundi nimba arasa nanjye sindi busigare niko byagenze twahagaze twicaye mu muhanda nta no guhagara kuko abantu bari barushye bapfuye bamwe bagiye bagwa nzira hari abo umunaniro abakecuru bananiwe kugenda hari n'uwo batatemaga ariko bikamunanira kugera ubwo twicara aho muri kaburimbo hari abari batemye babaye amaraso bari bambaye ubusa ko benshi bari bambaye ubusa kiriya gihe baragucuzaga no kugera no kubisuza imbere nta kintu bagusigira uwagiraga ibyago agahura nabo baramucuzaga byose arangije nibuka ko tugezeyo ngo turicara inyota yatwishe inzara noneho bamwe n'abatemwe urumva buriya iyo umuntu yavuye cyane agira inyota cyane batangira kuvuza induru basaba amazi urumva harimo aho twari twicaye harimo n'abahaguye akaza yatemwe uko yicaye aho tugashiduka yapfuye ni ukuvuga ngo icyo gihe aho ngaho tujya kuhaguruka twasanze nta muntu n'uyu wasigaye kuko ntiwari kumenya ngo yatemwe kuko umuntu wese yari yabaye amaraso masa reba n'abo bantu bose batemwe baraje abicayemo mu mwicayemo hagati numva wahagurukaga babaye amaraso masa ubwo bwagiye gucya mu gitondo mu rukerera cya gihe uba utangiye kubona umuntu tugiye kubona tubona imbere kuri duwane kuba ahantu twari twicaye hari nka metero wenda nka 20 kugira ngo ugere kuri duwane tubona abasirikare b'ubundi baravuga ngo muze baduhamagara ngo twese duhaguruke turiruka tukigera hakurya rero abasirikare b'ubundi bakoze agazi gakomeye ubwo urumva harimo abagiye bakomereka
abo bo basanze yakomeretse bakavuga ati wajya ha bakumva hari abaganga harimo abariho bavura bahanagura ibyo bisebe bagira gute noneho harimo nabambaye ubusaburi buri ubwo icyakurikiyeho bazana gutwenda ntabwo tuza abantu badukuraga ukabona guhaya agapira batambara waba wambaye wenda ufite wagize amahirwe yo kuwambara hasi iyo yabaga miki ubwo barakurekaga nyine kuko imyenda barayitanze igera ubwo iba miki noneho yagira amahirwe haba hari nk'uwabonetse wenda waje agerekeranije imipira ibiri wenda bataye imwambuye agahita yikuramo akaba guhaye umwe ubwo buryo twagize ubwo twageze aho nibwo kubera mama yari yakomeretse nayo yagiye mu bavurwa nyine ariko nyuma tuza baramuvura tuza gukomezanya tugiye aho turicaye turagandagaje aho kuri duwane turaruhutse bimaze gucya bimaye nka saa mbiri twagiye kubona tubona kuko twabaga tuhareba nyine kuri duwane y'u Rwanda za ntuza burugumesitiri wa komine yacu yaradukurikira ntabwira ngo mumpe abantu banjye ngo bahunze inzara nta ntambara ihari ariko barabivugaga byari ibintu bigaragara ni kwa kundi wenda yagira ngo n'agasigaye bagende bakice bakarangiza ubwo rero si uko byagenze nyine ngo twe twarangije kwambuka twamucitse arongera asubirayo ubwo rero i Burundi ntabwo twa aho ngaho ku mupaka ntabwo twaharaye bahise bazana imodoka zitujyana ahantu bitaga mu mparamirundi mparamirundi aho ngaho hari nk'ahantu hari ku gasozi ni nk'ahantu haremeraga isoko urebye baragiye badushyizaho urumva bagiye badukure ako kavuyo ko kuri duwane nabwo harimo urugendo runini badushyizeho mparamirundi noneho tugezeyo tuhasanga nibuka icyo gihe twasanze murumuna wanjye na kasaza kanjye gato uko baje ntitukuzi twasanze bo baharaye ngo bari bavuga bati barashize bari bazi ko nyine twarangiye ntawe usigaye ariko urumva nari ndi kumwe na mama ubwo mparamirundi twaraharaye ngo twaharaye nka kabiri nuko buracye rero nibwo imodoka zaje kuhadukura zitujyana mu nkambi turagiye tugiye mu nkambi y'u Burundi ko twari abantu benshi cyane baciyemo inkambi ebyiri bamwe bajya ahitwaga ku mubuga ariho twari turi abandi bagiye aho bitaga imureke ubwo rero twabaye nyine tubaho mu mpunzi tuza guhura n'ikindi kibazo gikomeye ikibazo urumva hari imvura hari abantu benshi noneho hatera ikintu cyitwa korera sasa urumva kubera iki abantu benshi ni mu mvura kandi wari umusozi munini ariko hariho inkingi nziza zagiye zirokoka impande zose nyine bagiye bazizana aho ngaho ikigero ikindi gutyo noneho ugasanga ubwiherero kubera ko ari buke n'abantu benshi noneho n'imvura ntibamukorera isuku yayo reba nawe ahantu hari impunzi twahuye n'ikintu cyitwa korera abantu batayirwaye n'ingerero noneho abahasigaye bahambaga umunsi ku munsi ukumva ngo muri iki kivera apfuye mu cyo mukurikiranye aho apfuye undi ubundi hasigaye abantu benshi cyane bishwe na korera kuko twabaye aho ngira ngo ubundi twahamaze amezi abiri kuko tukimara kumva ko inkotanyi zamaze gufata i Butare kuko i Butare niho ahantu hafashwe nyuma urumva bageze Butare kubera ko hirya Gikongoro yari zone turikwazi bahita bagira aho ngaho rero ubwo tukimara kumva ko hafashwe rero ubwo twatangiye kwitegura gutaha imodoka zatuzanye turaza rero tugera ku mupaka nkundiye i Burundi abantu benshi bishwe na korera numvise ko inkotanyi zafashe Butare muragarutse ariko mugarutse muri mbarwa mugarutse mufite ibikomere mugarutse mufite trauma mugarutse hari abandi batashyinguye byari bimeze bite mugaruka byari bimeze gute tugaruka rero byari ibintu bibi cyane numva abantu bari bakiri babisi
byabintu byose byari bikiri mu mutwe noneho kandi tuje tuzi ko dusanze none abandi batwiciye umva twaje dufite ibikomere ariko nanone dufite umunezero yuko inkotanyi zageze noneho nicyongeye dufite amatsiko yo kuzibona kera ndibuka dufite turi abana inkotanyi zijya gutera twavugaga ngo inyenzi twari abana yego ntabwo nari n'umwana muto cyane ariko byari iby'umwana nyine kuva ku nyenzi ari za zindi izo mu izi nyenzi tubona mu rugo mu byatsi mu mazu bintu nk'ibi noneho bakavuga ngo zifite imirizo tuza kuko nibuka ko tugera ku mupaka nicyo kintu twabanje kureba mbese ko havuga ko inyenzi zifite imirizo kandi ariko ubwo hari abasore bari baragiye muri za 1990 cyane gifite muri famiye yanjye harimo abari baragiye bagenda bajya mu nkotanyi ariko ukibaza ese yagezeyo asamera umurizo mbese twaje dufite amatsiko yo kureba izo nyenzi nkotanyi umva rero tukizayo nyine turazibona umva byari ibyishimo yego ariko ibikomere byari byinshi cyane n'ubwoba kandi uvuga uti njya hariya baranyica umuntu yari agifite ihungabana rikomeye muri we imyaka 30 irashize ubungubu jenoside ihagaritswe navuga ngo umubabaro wo kudashyingura abawe wo kutamenya ngo abandi baguye ahangaha bawusobanura gute umubabaro rero uretse ko nk'uko nakubwiye nyine urumva twaje dufite ibikomere muri ibyo bikomere nyuma yabwo ni nabwo njyewe naje kugushaka ko twahungutse 94 mu kwezi kwa 7 96 urumva nta gihe kinini namaze noneho maze gushaka ndabyara ngira abana ariko nubwo nabyaye mbyara ngifite ibikomere ku buryo njya nibuka nko bashyingura imibiri ikibeho ko famiye yanjye imwe inyinshi nayo yaguye ikibeho ntabwo njyewe icyo gihe nari ntarabasha kujyayo aho ngaho twari turi Karama bahashyingura sinagiyeyo numvaga ngifite ibikomere gusa muri njye nkavuga ngo kandi koko narabivuze kandi mbigeraho ndavuga ntabwo nzajya gushyingura ab'iwacu kuko ho bampaga amateka wenda Karama ho nari mpari ariko nk'ikibeho kubera ko nari mpazi baravuga bati runaka yaguye hano so wanyu yaguye hano nyoko wanyu nyogosenge twabaga tuzi aho baguye noneho nkumva nimpagera nkahabona biri bubi ibindi noneho jyewe ndavuga ngo ntago nzajya gushyingura abantu b'iwacu gusa nkajya ashyingura naho nari ntuye narashyinguraga za Ruhanga za Mushahe hose umva n'imibiri rwose bagatabura imibiri tukayoza tukayigira rwose nari yakiriye ariko mfite cya gikomere cyo kumva ko ntari bujye hahandi iwacu gushyingura ab'iwacu bavuga nzajya nshyingura abantazi ab'iwacu nabo ngo bazashyingurwe n'abandi urumva ko nabwo ni igikomere naje kugira amahirwe rero nita ko ari amahirwe adasanzwe imana iza kumpa agakiza noneho hamwe no gusenga bya bintu bigenda bishira ngenda niyakira abantu bishe ntangira kubabonamo abantu bazima ntangira kubabonamo abavandimwe noneho kubera no gusenga ntangira no gusobanukirwa mbona ko n'abandi bishe babikoze ntabwo bari bo yari Satani nibwo naje kwiyakira mbona ko ari abavandimwe nk'abandi numva ko rwose ntagomba no kuba yakomeza mu mutima wanjye kuko nabo si kuko nabo si bo nabo bari ni Satani wabakoresheje kuko Satani yakoresha uwo ari we wese nibwo naje kwiyakira numva ko wumva afata nk'abavandimwe ibintu byo kuvuga ngo uyu ni umuhutu njyewe rwose muri njye byashizemo icyo kintu gishimira Imana nk'uwo nkashimira na leta yacu yaje ari igisubizo yaje mbese abayobozi bacu baje ari igikoresho cy'Imana Imana arabakoresheje bakoresha ibintu bikomeye kuko nta kuntu wambwira ibyo bintu byabaye mu Rwanda
hanyuma kandi abantu bagahindukira bakongera bakabana ni imana yakoresheje umunsi ndabashimira cyane ni ukuri ni ikintu gikomeye kuko hari n'igihe ni ikintu gikomeye cyane yango urugendo rwo muri genocide no rugendo rurerure rugendo rurerure cyane mona rwafata iminsi n'iminsi ukiri uvuga ngo nibyo ngibyo tugiye n'incamake utubwiye rwari urugendo mu by'ukuri rurerure cyane yego ndagira ngo rero dusoreze ahangaha ariko dusoze ugira ubutumwa ugenera abantu cyane cyane abarokotse genocide kuri muri bino bihe abenshi basubira inyuma abenshi basubira mu mateka bakongera bakagira cya kintu cy'ishavu bagira ngo ugire ubutumwa ubagenere urakoze cyane cyo nababwira nuko bakwiyongeramo imbaraga kuko aho tugeze ni heza kandi n'imbere ni heza iyo dukurikije igihugu cyacu ko kigenda gitera imbere bitwereka ko imbere yacu ari heza rero ntabwo bakomeza kugumya kwiheba ngo bakomeze ka gahinda kabagumemo oya niba rwose niba sinzi navuga ngo kandi nanone icyo nashishikariza umuntu n'ufite ibyo bikomere kuko ntabwo abantu bose bagirirwa amahirwe ariko hamwe no gusenga buriya imana ijya imara irumura ijya yomora ibikomere noneho no kuba ubana n'abantu bagenzi bawe wumva mugenzi wawe ubuhamya iki bituma ukomeza kwiyongeramo imbaraga rero icyo nabasaba bo guheranwa n'agahinda reka tugushimira kubw'umwanya wawe waduhaye wakoze cyane ati aho tugeze ni heza kandi n'imbere yacu naho ni heza kandi dusoze tuvugana none ngo twibuke twiyubaka mwakoze kudukurikirana amahoro y'imana abane nawe De La Venda TV Show.